Ubusanzwe uyu mugore ni umuhanzi uririmba indirimbo ziramya ndetse zigahimbaza Imana, ariko uburyo yahemukiye umugabo we akamuca inyuma, umugabo akamufata amuca inyuma, aho umugabo avuga ati njye namufashe amaze kunca inyuma ku bagabo barenga 20 kandi nzi amazina yabo, ati abo ntazi nibo benshi, gusa ni agahinda gakomeye kuba umuntu ari umukozi w'Imana avuga ubutumwa, aririmba indirimbo abwira abantu ibyo kujya mu ijuru, ariko agahemuka kamemukira kuri uru rwego. Aya ni amagambo umugabo yatangaje, yaravuze ati uyu mugore namugiriye icyizere, ariko icyizere namugiriye yagisenye mu gihe nk'icyo guhumbya mu masegonda make cyane. Ati kubaka icyizere ni ikintu gikomeye ndetse bitwara umwanya, bitwara igihe, ariko kwiyambura icyo cyizere bigatwara igihe gito. Mu myaka 12 maranye n'uyu mugore twanyuranye muri byinshi bitandukanye, twavuze ubutumwa hirya no hino, ariko umugore wanjye mu by'ukuri ibyo yankoreye anca inyuma ni kimwe mu bintu byambabarije umutima. Uyu mugabo rero biravugwa ko amaze gutangaza cyangwa se gushyira hanze uyu mugore we, rumva yari yaramwihanganiye igihe kirekire, ariko umugabo aravuga ati narakwihanganiye ntako ntageze, ariko ibi ngibi bimaze kundenga. Yaje kumushyira hanze umugore rero aravuga ati mw'abantu mwe ndajya nyura hehe? Abantu bari banze nk'umukozi w'Imana, nk'umuririmbyi uririmba indirimbo ziramya zigahimbaza Imana, bakaba bumvise cyangwa se bamenye ko nacaga umugabo wanjye inyuma, barabifata gute? Yaje gufata icyemezo kigayitse, agerageza kwiyahura, ariko ntago yapfuye, ahubwo biravugwa ko ashobora kuba arembye, bijyanye no kuba nyine yaravuze ngo iki gisebo, iki kimwaro, nzajya nyura hehe? Mw'abantu mwe ntabwo byoroshye. Amakuru avuga ko ubu busambanyi uyu mugore yakoraga yagiye abukorana n'abagabo batandukanye. Umugabo we akavuga ko mu myaka 12 bamaranye babyaranye abana bagera hejuru bagera kuri 3, ariko ngo ikibazo kirimo gikomeye ni ukuba uyu mugore yaragiraga gutya agafata amafoto y'umugabo we akayapostinga, ashyiraho imitima agira gute, avuga ati ndagukunda mugabo wanjye, ariko ngo ibyo byose byabaga bimeze nko kujijisha, nko kwica iperereza. Ndabashimiye cyane kandi ndabifuriza kumera neza cyane aho muherereye hose hatandukanye, abari mu Rwanda, iburasirazuba n'iburengerazuba, abari mu majyepfo, mu majyaruguru, mu mujyi wa Kigali, n'abadukurikiranye bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda, mwese nimugubwe neza kandi Imana y'amahoro ibarindane n'ibyanyu ndetse n'abanyu bose, ibarinde umubi Satani ahubwo ikomeze ibateze intambwe mu kazi kanyu ka buri munsi, n'abatagafite kandi Imana ibarebe neza kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza cyane. Abarwaye, abashonje, bafite inzara, abapfushije ababo, ababuze ubwishyu bw'amazu, abatawe n'ababo, abari mu bibazo bitandukanye bitari bimwe mu buryo butandukanye, bose Imana ibarengere kandi bagirire neza kugira ngo iminsi ikomeze yisunike. Burya uyu munsi umuntu ashobora kukubona uri kurira, ariko ejo akazakubona uri kuririmba. Imana dufite kandi twizeye iri hejuru ya byose, kandi niyo mugenga wacu, ni nayo ibasha kunyuranya ibihe. Muri kumwe na Dani nk'ibisanzwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Inkuru nje kubagezaho mutimeze gute? Ngira ngo hakomeje kugenda hagaragara hirya no hino inkuru z'abantu bagenda bacana inyuma mu buryo butandukanye, kandi barubatse umuryango, babana, bakundanye, bafite gahunda yo kugira ngo bagure umuryango, ariko ikintu giteye ubwoba ndetse kinababaje cyane ni uburyo ki abantu bakomeje kugenda bagirana amakimbirane hato na hato aturutse ku gucana inyuma kw'abashakanye. Sinzi impamvu yabyo, sinzi impamvu ibitera, ariko birakabije cyane. Ngira ngo nko mu minsi yashize, mbere yuko mbagezaho iyi nkuru y'uyu muhanzikazi uririmba indirimbo ziramya zigahimbaza Imana waje kuba yafatwa n'umugabo we amuca inyuma, ngira ngo hari inkuru mwegeze mubona mu minsi yashize hano iwacu rwose mu Rwanda y'umusaza uri mu kigero cy'imyaka hejuru ya 70 ndetse n'umukecuru we. Umusaza ashinja umukecuru ati umukecuru anca inyuma. Kwibaza umukecuru w'imyaka 70, mwuka byaramwe ko ibintu bikomeye biteye ubwoba Satani ari gukorera mu bantu ku buryo bukabije. Umusaza w'imyaka 70 n'umukecuru w'imyaka 70 gutyo bacana inyuma bate? Uyu musaza n'uyu mukecuru ni iki baba batarabonye muri iyi myaka yose baba bamaze babana, ku buryo umuntu w'imyaka 70 ngo yaciye inyuma?
ubwo umukecuru n'umusaza uko nabibonaga ku gitangazamakuru cyabasuye ngo bahoraga barwana, ngo bahora barwana buri munsi baryanye inzara. Umukecuru ati ngewe ishapure yanjye uyu mugabo yarayiciye, undi nawe ati dore inzara yagiye yanjya nsharatura inzara ku mubiri. Nyine wumve ngo bahora mu makimbirane ya hato na hato, ndetse ahubwo abayobozi nibatabegera nabonye bishobora no kuzavamo ikibazo gikomeye, kuko urumva uko guhangana kwa hato na hato rero hatabayeho kubegera ngo babaganirize babunge, bishobora kuzatuma habaho n'ikibazo gikomeye mu by'ukuri, ugasanga biteje ibibazo bikomeye cyane, kuko ayo makimbirane nyine niyo agenda avamo impfu zigiye zitandukanye. Hanyuma rero uyu mugore n'uyu mugabo ngiye kubagezaho inkuru yabo. Uyu mugore ni umuhanzikazi, ni abakozi b'Imana, bavuga butumwa. Uyu mugore aririmba indirimbo ziramya zigahimbaza Imana, ariko ibyo yakoreye umugabo wamuca inyuma ni agahomamunwa. Mu myaka igera kuri 12 bamaranye, umugabo ngo yafashe uyu mugore amaze kumuca inyuma ku bagabo bagera nko kuri abo ngo azi neza, yavuga ati n'uyu wararyamanye n'umugore wanjye, azi 20. Abatazi ngo nibo benshi. Kandi uyu mugore mu by'ukuri aririmba indirimbo agahimbaza Imana, abwira abantu ukuntu mu ijuru ari heza, ukuntu bazajya mu ijuru. Indirimbo zitandukanye murazizi, waje uruwe turagukumbuye, dufite amatsiko yo kuzagera iwawe, dufite amatsiko yo kuzabona Yesu, tugahoberana na ba Eliya na ba Enoki. Ariko se mu by'ukuri ibi bintu urumva byoroshye kugira ngo umuntu abaririmba izi ndirimbo z'ukuntu azajya mu ijuru abwira abantu ibyo kwihana ibyaha, aca inyuma uwo bashakanye, bamaranye imyaka 12 barabyaranye abana barenga 3. Mw'abantu mwe ibintu bikomeje kugenda bigorana cyane. Muri iyi myaka 12 uyu mugabo ngo amaranye n'uyu mugore we, ngo ni imyaka yabayemo ibintu byinshi cyane bitandukanye. Uretse ko umugabo yaje kugeraho agafata icyemezo akabishyira hanze, akabitangaza, akanabyandika ku nkuta nkoranyambaga, ku mbuga nkoranyambaga akabyandika akabivuga. Ubundi ngo yari yarihanganye, kuko n'ubundi si ubwa mbere yari amufasha, ahubwo yagiragaho akihangana nyine kugira ngo adasebya cyangwa se adashyira hanze umugore we, kandi abantu bamuzi nk'umukozi w'Imana, bazi ko ari mutumishi ukomeye cyane. Akavatereka nihangane ndenzeho, ariko nyine aho umugabo afata icyemezo agashyira umugore we hanze akabitangaza, burya umugabo biba byamurenze yabuze icyo gukora. Uyu mugore yajyaga agira gutya ngo agafata amagambo agapostinga umugabo we ku ma WhatsApp, ku muri za Facebook, ahantu hatandukanye, nyine agaragaza ko amukunda, agashyiraho utuntu tw'udutima avuga ati ndagukunda rwose mugabo mwiza. Ariko ibyo byabaga bimeze nko kwica iperereza, donc byabaga bimeze nyine nko kujijisha kugira ngo umugabo amenye ngo umugore aramukunda, ariko umugabo nawe yarabizi neza ko umugore ashobora kuba amubeshya, kuko uyu mugore uburyo kingo yakoragamo ubu buraya cyangwa se ubusambanyi, asa nkaho yari yarafashe umugabo wamugira nk'ikigoryi mu rugo. Nuko umugabo ntamenye ngo ni ibiki bijya mbere, kuko uyu mugore biravugwa ko ngo bamwe mu bo bakoranye ubu buraya ubu busambanyi harimo bamwe mu bakozi b'Imana, harimo bamwe mu bapasiteri, mu bavuga butumwa, yewe na bamwe ngo mu bayobozi bagiye bakomeye. By'iyi nkuru ni hariya byabereye muri Kenya rwose, niho uyu mugore n'uyu mugabo batuye, ni naho uyu mugore akorera umurimo w'Imana wo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana. Uyu mugabo rero amaze kumenya ko mu by'ukuri umugore we yamuciye inyuma muri iyo myaka 12, akaba azi neza abagabo bagera kuri 20 bamusambanyirije umugore, ndetse yewe bamwe na bamwe yagiye bavuga mu mazina, wenda ntiturubuze kuyagarukaho hano, ariko bamwe na bamwe yagiye bavuga mu mazina ati ni runaka n'akanaka bansambanyirije umugore. Yewe agerekaho n'amagambo, uyu mugabo aravuga ati n'abagore banyu babimenye ko muri abasambanyi mwansambanyirije umugore. Mw'abantu ngurumva ko ibintu bitoroshye, ntabwo ibintu byoroshye pe, ibintu bikomeje kugenda bigorana cyane.
uyu mugabo rero mu magambo yanditse agaragaza agahinda kenshi n'umubabaro, yavuze ko mu butumwa bavuze hirya no hino bugiye butandukanye harimo abantu bakijijwe, harimo abihannye bakira Kristo nk'umwami n'umukiza, ariko kandi nanone imyitwarire y'uyu mugore we igaragaje ko mu by'ukuri hari ibyo ubutumwa yavugaga budahuye n'ibyo akora. Donc ni bya bindi Bibiliya ivuga ngo abantu bashimisha Imana iminwa yabo ariko mu by'ukuri mu imitima idahari, cyangwa se bavuga imbaraga z'Imana bakagaragaza kwera kwayo ariko ibyo bakora bigahakana imbaraga z'Imana, bigahakana kwera kw'Imana. Uno ni umuvugabutumwa, ni umuhanuzi, ni umuririmbyi, abwiriza abandi indirimbo, aririmbira abandi indirimbo zibakangurira gukizwa, zibakumbuza ijuru, ariko mu by'ukuri aca inyuma umugabo we. Kumarana n'umuntu imyaka 12 ukamuca inyuma, ugenda umuca inyuma, ukamujijisha, ugenda upostinga udufoto twe, ushyiraho udutima, ugira gute, ndagukunda mugabo mwiza, ni wowe wanjye, urabaruta, we kibasumba, ibiki n'ibiki, twa tugambo twose, ariko abizi neza ko mu mutima we ibyo ari gupostinga atari byo, atanabikora, atanabikurikiza. Mu by'ukuri ni ibintu nyine bitoroshye cyane habe na gatoya. Amwe mu magambo uyu mugabo yagarutseho yaravuze ati icyizere mu buzima ni ikintu gikomeye, ndetse kubaka icyizere kugira ngo abantu bakwizere ni ibintu bitwara igihe kirekire, ni ibintu bishobora gufata umwanya kugira ngo wigirire icyizere ndetse n'abantu bakikugirire, ariko kugisenya bishobora kuba mu kanya nk'ako guhumbya. Umuntu ashobora kubaka izina, akubaka ubuhamya, akabwubaka mu gihe kirekire, ariko kugira ngo abusenye cyangwa bwangirike bigasaba akanya gato cyane nk'ako guhumbya. Yewe ni nabyo byabaye kuri uyu mugore. Mu by'ukuri uyu mugore rero amaze kubona ko umugabo yamuvumbuye, yamufashe, byagiye hanze abantu babimenye, hari amakuru avuga ko ashobora kuba yarahise ashaka kwiyahura, nubwo mu by'ukuri atahise apfa ariko n'ubundi arembye. Ayo ni amakuru ahari aturuka hariya, bivugwa ko uyu mugore yaravuze ati mwoka byaramwe, ko abantu bari banzi nk'umukozi w'Imana, bazi ko timutumishi wa Mungu, banzi nk'umuhanzi w'umusitari uririmba indirimbo zihimbaza Imana. None akanjye karashobotse, iminsi y'igisambo iruzuye. Uyu mugore yaravuze ngo gupfa birarumurutira kubaho, ati iki kimwaro nta hantu najya nyinyuza. Abantu bari banze nk'umukozi w'Imana baramutse bamenye ibi bintu bimbayeho, nta n'uzongera kumvugisha, nta wazongera kuntumira, nta wazongera kumbonamo ubumana, cyangwa se kumbona nk'umukozi w'Imana, kumbona nk'umwana w'Imana, nta wazongera kumbonamo kwera kw'Imana muri jyewe. Afata ngo icyemezo cyo kwiyahura, ariko ntiyahise apfa, ariko amakuru avuga ko ashobora kuba arembye. Mu by'ukuri urumva ko bitoroshye habe na gatoya, ntabwo ibintu byoroshye pe. Muraza kuduha ibitekerezo bitandukanye muri komenti. Ni iki kibitera? Biraterwa n'iki? Niki gituma umuntu agira gutya akifata, agaca inyuma y'uwo bashakanye, akamuca inyuma yewe banamaranye igihe? Ntabwo ibintu byoroshye, ntabwo ibintu byoroshye mu by'ukuri. Urumva gufata icyemezo ngo yiyambure ubuzima, nuko wabona ko nyine icyo kimwaro atabona ahantu akinyuza, icyo gisebo. Ibaza ahantu yavuze ubutumwa, abantu yabwirije ubutumwa, abantu yasengeye, abantu yaririmbiye, abantu yatuje agakiza ngo bakizwe, bakamubonaho ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva ko atari ibintu byoroshye. Uyu mugabo kugira ngo ajye gufata icyemezo cyo gushyira umugore we hanze, ntutekereze ko burya ari ibintu biba bipfuye kuza gutyo. Kandi burya n'Imana nayo irakurwaza ariko ikakurwaza ikurwaye. Iyo ikurwaje ikabona ntukira, igushyira hanze. Ikigaragara cyo n'uyu mugore nta kintu umugabo atari yarakoze, nta kuntu atari yaramwihanganiye, nta kuntu atari yararinze izina rye kugira ngo ritagibwaho n'umugayo. Ariko n'ubundi byaje kurangira umugabo avuze ati gukomeza guhishira aya mabi uyankorera, ariko kandi unabeshya abantu b'Imana, ubabeshya ko ukijijwe kandi mu by'ukuri uba udakijijwe, uzi ingeso zawe. Byaje kurangira nyine umugabo abishyize hanze. Ati rwose kubaka icyizere biragora, ariko kugisenya biroroha.
icyizere nari ngufitiye ubwawe warakiyambuye uragitakaza. ngayo nguko ibintu bimeze. Nyaboneka ntabwo ibintu biba bikwiriye. Izi nkuru tuba tuzibagezaho ku mpamvu yo kugira ngo abantu nyaboneka bakebuke, bareke ingeso mbi nk'izo. Niba ufashe icyemezo cyo gushaka umugore, ugafata icyemezo cyo gushaka umugabo, menya ko uba usezeye abandi bose. Hari n'igihe pasiteri yari gusezeranya abantu mu rusengero, abwira umugeni ati zamura akaboko usezere ku basore bose, ubabwira uti ndabasezeye uwanjye namubonye. Umusore nawe ati sezera ku bakobwa bose uti ndabasezeye uwanjye namubonye. Ariko ukuntu umuntu aza gusubirayo, agasubira muri ba basore, agasubira muri ba bagabo, agasubira muri ba bakobwa, agasubira muri ba bagore, kandi yarazamuye akaboko arahira, ni ikintu kigaragaza ko umuntu aba atarafashe icyemezo nyacyo cyo kubaka urugo. Aba ari ibintu byo gushyeshyenga uwo bagiye kubana, kuko umuntu uramutse umukunda ntiwagakwiriye kumugirira nabi kuri urwo rwego rwo kumuca inyuma. Ni ibintu biteye ubwoba. Reka mbashimire cyane, mbifuriza ibihe byiza, mukomeze mugubwe neza kandi Imana ikomeze ibashyigikire mu byo mukora, mu kazi kanyu mukora ka buri munsi. Imana ikomeze ibagirire neza. Ariko kandi abasenga nanone ni byiza ko bongera amasengesho, tugasengera imiryango, ingo muri rusange, kuko Satani akomeje kugenda azigabaho ibitero bigiye bitandukanye. Mwari kumwe na Dani, ukore subscribe kugira ngo ibintu byose bigende neza. Murakoze.